Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kuri uyu munsi mwiza data aduhaye. Uyu munsi urakubera mwiza. Uyu munsi urakubera mwiza. Bakundwa, iki nicyo duhishurirwa muri Kristo Yesu ko ibintu byose byahindutse bikaba bishya. Kandi ko umunsi twabyakiriye tukabisingira ko ariko bimeze, isi yacu igaragara iduhindukira nk'uko twamaze kwemera umuntu wacu w'imbere. Ibyo tubona kenshi, ibyo tubona byinshi, ntabwo bihoraho, mbega bibiri bishobora guhinduka umwanya wari wose, subject to change, bishobora guhinduka umwanya uwari wo wose, kubera ko ntibyigenga. Ibyo ubona inyuma ntibyigenga, ntibyitegeka, bitegekwa n'amahame abiruta. Ayo mahame akaba akorera mu isi itagaragara, ubwo kandi mu rwego rwo kubikorohereza akorera mwimbere muri wowe hatagaragara. Sibyo wibwira ntago abantu babibona, ariko nibyo birema ibigaragara. Hari icyatubayeho muri Kristo Yesu, hari icyatubayeho. Dushobora gutinda kubyumva, dushobora gutinda kubyemera, ariko nibikuraho ko ariko byabaye. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, kumenya uwo uri we, umenye icyo ufite n'icyo ushoboye. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Hari ikintu gikomeye turi kureba mu Baroma igice cya 7, nk'uko twabisobanuye. Ni byiza kubona context, icyo uburyo umuntu ari kuvuga, icyo umuntu ari kuvuga, na ntugisohore mu aho gikwiye kuba kiri, you know, aho gikwiye kuba gikorera. Iyo ufashe dekangurugero, ufashe urwandiko rwose umuntu yanditse, rufite umutwe, rufite igihimba, hanyuma n'umusozo, warangiza ukikuriramo nk'akajambo kamwe mu murongo runaka hagati mu rwandiko, ukarwitirira urwandiko rwose utitaye kureba ibyabanje mu mutwe w'ibyo ashaka kuvuga n'umusozo, mbega ubyumve neza mu buryo yashatse kukwandikira, mu by'ukuri uzahusha igitekerezo nyamukuru kiri muri urwo rwandiko. Nibyo rero dukunda gukora, nibyo dukunda gukora, kwikurira makarongo kamwe kugira ngo wumvikanishe icyo ushaka kumvikanisha, cyangwa subifate uko ushaka kubifata. Nyamara ibyo bintu byangiza wowe, kuko aho kugira ngo bigukize bishobora kukubera icyago. Niyo mpamvu ni byiza kudakura akarongo kamwe mu rwandiko rwose, ahubwo umva icyo rwandiko rwose ruri kuvuga. Nibura hano turi kureba igice cyose
gice cya karindwi ngo twahereye ku murongo wa mbere. Umva rero ku murongo wa 14 gice cya karindwi hagira hati, ni byiza ko twita kuri aya magambo, haravuga ngo tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Ariko njyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutwarwa n'ibyaha. Nongere nsubiremo, twari twabonye ko ku murongo wa 5 avuga ngo nkiri umuntu wa kamere, mu yandi magambo ari kuvuga umuntu uri munsi y'ubutware bwa kamere, ntabwo ari kuvuga umuntu wamurikiwe n'umucyo wa Kristo Yesu, ntabwo ari gutanga ubuhamya bw'umuntu wamurikiwe n'umucyo wa Kristo Yesu, ari kuvuga ahubwo umuntu utaramurikirwa n'umucyo wa Kristo Yesu. Now, ku murongo wa 14 twongere twasome, tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Yego, akitso, ariko jyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Ndagira ngo ubanze uhagarara akanya gato wibaze. Umuntu waguriwe gutwarwa n'ibyaha ninde? Ni umuntu wo muri Kristo cyangwa ni umuntu wo muri Adamu? Kugurirwa gutwarwa n'ibyaha harimo ikintu cy'ububata n'ubucakara. Koko kera habagaho imbata kandi izo mbata zabaga zaraguzwe. Imbata yaguzwe yakoreshwaga iby'uburetwa n'umutware wayiguze, maze iyo ntibifite uburenganzira bagari bwo bwose kwikura muri ubwo buretwa. Icyakora nk'umwihariko ari muri Isirayeli, ku mwaka wa 50 kuri yubire niho habonekaga umudendezo no ku mbata zose zabaga ziri muri icyo gihugu cya Isirayeli. Imana yabikoreye kugira ngo bibuke imbabazi, hanyuma kandi byari ubuhanuzi bwerekana ikizabaho Mesiya naza. Amaze kuza abivuga mu gice cya 4 cya Luka, nk'uko yabikuraga mu gitabo cya Yesaya ibice 60 na kimwe, avuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, kandi yamye kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Muri urwo rutonde nimwe asobanura uburyo ari umwaka wo kugeramo imbabazi. So umwaka wa yubire wari umwaka wo kugeramo imbabazi, niho honyine abacakara barekurwaga bakaba b'umudendezo. Ese ibyo nibyo Yesu yatuzani ngo tuba b'umudendezo. Imana ishimwe cyane. Ariko tukiri kuri umurongo wa 14 avuga ngo tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko njyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutwarwa gutegekwa n'ibyaha. Mu gice gikurikiraho ubundi cy'Abaroma igice cya 8, kuko turi mu gice cya 7, hatubwira ko nuko rero abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho, akatubwira ko kuko umwuka, itegeko ry'umwuka w'ubugingo wari muri Kristo Yesu ryambatuye ubata bw'itegeko bw'icyano rupfu. Urumva hari icyambatuye ariko ntarabatuka narimbata, narimbata y'itegeko ry'icyano rupfu. Ibyo bintu byaturutse hehe? Nuko umuntu wa mbere namubarirwagamo umunsi yacumuye nanjye nabazwe ko nacumuye, gucumura kwe kwabaye gucumura kwanjye, mbega navutse nduwo kugurirwa gutwarwa no gutegekwa n'ibyaha. Niba uri kubona rero context ari kuvugiramo, ikirere ari kuvugiramo, uburyo bwo ari kubivugamo, ari kwerekana neza yuko iyo umuntu ari uwa kamere aba ari uwo gutwarwa gutegekwa n'ibyaha. In fact akanavuga yuko waguzwe, waguzwe. Ndasubiramo iki kintu, imbata shebuja yabaga yarayitanzeho ibiceri kugira ngo ayigure. Urugero buriya nka Yosefu, Yosefu Abashimayeri baramuguze bamutwara kumugurisha muri Egiputa, buriya yagiye nk'imbata yaguzwe nta burenganzira yari afite, bamugurisha kwa Potifari, buriya yahabaga nk'umucakara. Ibyo ni ibintu byari bisanzwe biriho, ndetse muzabona ko ibyo bintu kubera ko ariko byari bimeze, abantu bakomeje gutekereza niyo mite, bakomeje kugira imitekerereze mbere y'ubukoroni ho gake, ibyo bintu byarakozwe mbere yuko ubukoroni buhindura umuvuno bakaza kuba Burundi kwigarurira ibihugu babaga barakoronije, bakasa n'ababinjiye mu buyobozi bwabo no kubitwara.
ubundi bacuruzaga abantu. Muri ubwo bucuruzi bw'abantu batwaraga abantu babaguze bakabatwara nk'abacakara. By'umwihariko ku mugabane wa Afurika. Icyo ni ikintu kizwi mu mateka. Ibyo bintu n'uyu munsi hari aho rimwe na rimwe biba bisa nk'aho byenda gukorwa igurishwa n'igura ry'abantu, igurwa ry'abantu, ibintu rwose biba bitangaje uburyo umuntu atekereza ko yagurunde. Iki rero nicyo ari kuvuga ngo tuzi uko amategeko ari ay'umwuka, ariko njyewe nduwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'iki n'ibyaha. Ndagira ngo wumve, umuntu wa kamere niwe waguriwe gutegekwa n'ibyaha. Ubwo ari kukwereka umuntu uri munsi y'ubutware bwa kamere. Iyo uri uwa kamere, ko navuga ngo njye ndi uwa kamere, ntagavuze ndi uwa Kristo, kuko ibi bintu aza kubihindura nyuma. Ariko context no yumva neza, uraza gusanga atangire mu mujyo, mu muyoboro wo gusobanura uburyo yahindutse uwa kamere, nako uburyo yarakira uwa kamere byari bimeze. Ariko ntabwo bishoboka ngo uwa Kristo nanone abe yaraguriwe gutegekwa n'ibyaha. Mwibuke ibi byasimbuwe no gukiranuka kw'Imana. Hari ikindi twabaye imbata yacyo, nkuko twari twarabibonye mu bice bitandatu by'iki gice mu gitabo cy'Abaroma gice cya gatandatu ku murongo wa 18. Rero tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Amategeko ni ay'umwuka, twasobanuye uburyo ari meza. Uburyo ari meza ni uko atari yo yateje ikibazo, n'ubwo yo yacyaguye cyangwa yongeye ubukana bwacyo. Ikintu nshaka kugwishurira ni iki? Nuko hari itandukanirizo ryo gutwarwa, ryo kuba umuntu wa kamere no kuba umuntu wa Kristo. Kuba umuntu wa kamere cyangwa se kuba umuntu w'umwuka. Ushobora kuba umuntu wa kamere cyangwa ukaba umuntu w'umwuka, cyangwa ushobora kuba umuntu uri munsi y'ubutware bwa Adamu cyangwa ukaba munsi y'ubutware bwa Kristo. Ubundi ni iki kintu yashakaga kwerekana? Ese aha yavugaga ko ari ibiba ku muntu wavutse wa uri munsi y'ubutware bwa Kristo? Ya se cyari kuvuga, ari kuvuga nkiri ni experience y'umuntu uri munsi y'ubutware bwa kamere. Mu byibuke abitubwira ku murongo wa gatanu, ubwo twari tukiri, ubwo twari tukira abantu ba kamere, ubwo twari tukira abantu ba kamere. Surumva arerekana uburyo abantu bakiri aba kamere, kugira ngo atazagira ubeshyera umuntu wamaze kuba uwa Kristo. Kandi no kuba uwa Kristo ntabwo ari ukuvuga ngo ubu ndi uwa Kristo ngo kukubivuze ngo niko biri. Oya, kukubimenye, kukubihishuriye, kukubisobanukiwe. Ni byiza rero kubyumva, ukabyumva, ukabisobanukirwa neza, ukavuga ni iki bivuze. Kuko utabitahuye ntacyo bivuze, utabitahuye ntacyo bivuze, na nicyo bikumarira. Yego, tuzi yuko rero amategeko ari ay'umwuka, ariko jyeweho ubwo ni wa muntu utaraba munsi y'ubutware bwa Kristo. Kuko Kristo ni umwami, ni umwami utwara, ni umwami w'Imana gukiranuka. Urumva kubw'ibyo ntabwo nanone waba uri uwo gutegekwa n'ibyaha, kandi uri uwa Kristo, ahubwo avuze kutegekwa nabyo ari uwa kamere. Urumva uwo ni Pawulo aravuga ngo naje kubona kubwira amategeko nyine, amategeko kumba ararengana, ahubwo amategeko yatumye mvumbura ko mfite ikibazo. Hari ubutware ndi munsi yabwo, ntafitiye igisubizo, ntashobora kugira icyo nkoraho ngo mpindure. Nicyo ari kuvuga, ariko njyeweho ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'iki n'ibyaha. So nicyo yaje kuvumbura. Mu yandi magambo, amategeko yaje kugira ngo ibyaha bigwire. Birumvikana atwereka uburyo kuri uri gutwarwa n'ibyaha, uri imbata zabyo, kugira ngo uvuge uti si igisubizo kirabikiye. Nidukomeza muzavumbura ko yaje kutwereka igisubizo. Ariko Imana ishimwe ko uyu munsi wa none bishoboka ko waba utagitegekwa na kamere, utari uwa kamere, ahubwo waba uwa Kristo, wahishurirwa, wamenya icyo bivuze kuba uwa Kristo n'icyo bizana mu buzima bwawe. Shalom, shalom.
Ndagira ngo nongere nkwibutse gukora subscribe ku rubuga rwa Church of Life niba utarabikora kandi usangize nundi kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze buhindure isi yacu. Reka isi yacu iganzwemo n'ubutumwa bwiza hirya no hino. Kwirakwiza ubutumwa bwiza mu isi yawe kugira ngo isi ijye mu muyoboro w'Imana yariremeye. Shalom, shalom.